Nakubwiye gute? Nakoze iki se, Rose? Ibintu nakubwiye, kuki ukomeza ukabikora? Nakoze iki nyine? We kandi uzashyirishamo. Nakoze iki? Nta soni, ngenda kugira ngo ntukambare ikariso mu gihe turi kugira. Nta soni, uragira abakurambere bazaze banyice. Ah, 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 ah. Baby. Kanyenga. Nta kintu uramarira na nijoro rwose, naje nashyizemo agacupa ngira ngo wenda urama. Ndabona papa yaryamanye na mama. Kuki? Narinze mva mu rugo atarabibona. Mama we, nicyo kintu ukwiye gukoresha. Nanjye ntabwo mbizi, ndumiwe, ni ukuri kw'Imana. Urabona ibintu byo muri iyi minsi, nimba ari ibyo kubana n'ababyeyi sha, ndetse ubuzima sinabo, reka nigendere. Gusa nyine- Sigara aho mama bataza kukubyina, cyangwa niba ubishaka uze umperekeze, ariko shwi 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 shwi. Aho se mama, kuki unteranyije n'inshuti yanjye koko? Ntukubereye umwana mwiza gute wakora ibi bintu? Kabana yambwiye ko nshaka. We. Mwiriwe. Mwiriwe. Ni byiza. Makuru? Kuri ni meza. Twe tuje kubasura. Muje kudusura? Yego. Kari wicara hariya. Muragenzwa n'amahoro se? Ni amahoro. Okay. Kazana agatebe tuganire, ntabwo nakwicaza muri salo yanjye ndabona urwaye inda n'imbaraga saa tutansigira ibiheri mu ntebe rwose. Oya, ntabwo nakwicaza mu nzu yanjye. Ariko ingirabuheri muransetsa. Nkirabuheri? Ubu amezi 3 ashize ubonye salo Ntabwo utangiye kujya wiratana, ntiwakwicazamo izo abantu. nda zijejeta n'ibyo Ese ubundi biheri. niyo naba nzifite, naba nzikurusha? Niki kikugendesha hano se ahubwo ku buryo? Nanjye nari mfitanye gahunda n'umugabo wawe, ubundi wowe nta nubwo nakabaye mvugana nawe. Nari mfitanye gahunda Ubu ufite n'umugabo agasuzuguro wawe. se, ufite uburenganzira bwo kubwira ko ahari cyangwa Twari adahari? turi gupanga ibintu bya bizinesi. Ntawe uhari rero. Nta Ntawe uhari, ntawe kibazo. wabona. Kuba umpibi wenda wamisha ko adahari, ntabwo ari njye ugomba, ni wowe. Ntacyo. Sawa rero, Oya, gumana izo saro jyana zawe izo mperi uharaye. zawe, jyana izo mperi zawe. N'ubundi nizo ubonye mu mezi make. Umugabo wanjye ngo aramushaka, amushaka iki se? Ko wasanga ari ngegera agira ngo zibaze kumwiba, ndabazi ni ukuri abamwiba ngo bashaka umugabo wanjye. Jyana imperi zawe, genda ivumbure nkaho ntabwo bijya binjira iwanjye. Shit. Ngese byibura waba ubizi by'ukuri, mwiza biri crazy, bikarusha iyo wambaye mini. Iyo kwibesha ayo maso y'ubutesi bituma numva mbaye selfish. I don't wanna lose you to nobody. Iwi aho dasingi hano turi. Aho tugenda nyine ni hehe se ko Umeze ute? Oh. Kakazi Chérie. twakwishe. Uretse nagusiga amazi. Eh? Chérie, bimeze bite? Oh, nari nikumbuye. Wari umumbuye? Yesu we! Yego, ubwiza. Yeah! Ah, chérie we! Yesu we! None yanjye utumye sara noneho cyane. Umeze Wari ute? umeze neza? Umeze Koma. Ah, ego. Wari unkumbuye? Yego. Sha, ntabwo wakumva njye. Okay, nanjye gusura n'inshuti yawe. Twari twize. Inshuti yanjye. Ntabwo mwakimubona. Niwe chéri wanje se? Ni chéri wanjye. Yahoraga akundira buri munsi. None tutaberanye se? Muraberanye. Ndamukunda cyane. Yego. Ah, umukunda bingana? Sha, ntabwo nabona ukuntu mbigereranya. Niwe muntu ubundi ni soulmate wanjye. Ewe. None se ubwo tuvuge ko utamushaho undi? Oya, warabikira nabikora Reka. Ikintu ngukunda. Umva, ibyo ntibizigera binabaho umunsi n'umwe. Abakobwa bose beza ni njyewe, si byo? Sinjye mwiza kuri wowe. Urabaruta bose. Cyane. None se baby, no mu nsanza ndi gukura nyaranje nyine nk'abantu bakuru kabisa. Se gusa watinze amafaranga. Ntabwo mfite aho kubakira nyine, byo kumwicara kujya mu nzu byaninze. Mwe mwicaye nta kibazo, mwe munanganiriye. Chéri, umeze neza? Ndabibona. Ndakubona. Nta kibazo, mba meze neza ntabwo. None se nta kintu cyo kunywa gihari? Icyo kunywa se? Buriya bimera. Ntabwo mbizi, nabaza. Chéri, niwajya inkweto zanjye se? None se wazanye abantu? Kamfasha se? Umushyitsi se baramukoresha? Ikibazo se? Wabyihorera ariko nta kibazo, wabyihora dore nari mbisoje. Ntabwo ari ngombwa. Meze biteze? Neza. Ndi kubona ntazi. Kubera? Ese ngo chéri aje gusanga uri kumfataho, nta kibazo yagira? Se chéri ni umukobwa wenyine? Ariko ni chéri. Se rega gani kuramo sete. Njyewe rero chéri wanjye ntabwo namugereranya n'amakuru. Buri Ndekura ataza ngo akadusanga aha ngaha. Buri karita Wamfasha. yose rega iba ufite iyayikora. Njye ntabwo ndi kubyumva. Kubera? Nyine kubera iki? Ndeka, ndeka, ndeka. Nkureke si iki? Ese uri kugira ngo yaho ya? Mbwira nyine, nkureke iki? Si ubwo wowe, reka, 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 reka nkorere, reka managure inkweto. Oya, nta kibazo. Kubera iki? Anje arazanakora. Iyo ibibazo asanze turi kumwe ko? Gute se? Ese ko uri umushyitsi, bigenze bite? Nta kibazo kirimo. Njye ndi kucyumva kirimo. Nta kibazo na kimwe kirimo. Chéri. Yego. Chéri. Yego. Ndabona nta ji hari, nzanye amazi. Kuma ntishima nk'ibi. Meze ute se? Wowe wategereje wambaye? Nabanze kubihigahiga nabibuze. Yego, uzaniye amazi? Chéri wawe. Uji wayibuze? Sha cyane. Ni itungo nirereye. Ni mwiza pe. Ese chéri wawe wabaye itungo? Ni umukobwa rero dore abenshi sinkubwiye wowe, ibyo uvuga nibyo bizatuma abagabo babaho bagenda. Njyewe. Ejo n'isaha yo kunywa nta wundi kazana indi mikino yawe bakamuha. Ubu ndabona nsoje. Yego. Sha Yesu we, ngwino hano. Mbese buriya ziruma ryari ugenda mu kazi iki? Ubu ziruma mu kanya, ndaba ngiye mu kazi. Nayibonye, ariko ni mwiza basi. Nanjye ni uko. Nawe mwiza pe. Yego se, nta muntu wimenya ubundi ko ari mwiza. Rwa n'undi, ariko gusa kuri wowe birampagije. Yego se, ntabwo Umeze nakurusha kose, ariko waba ntabwo mwiza, waba muri mubi, kuri njyewe uri uwanjye. Icyo ari cyo cyose. Ariko nawe uri ku Inshuti yanjye wayibonye se? Ni umwana mwiza. Yewe, bigenze biteze? Waje tukagenda. Aha, reka mbaherekeze, nari nzi aho ngaho ngeze. Ariko nawe ndebera haha, ubu se ubundi utu twambarira iki? Ariko se wandekeye ibyawe? Utu twambarira iki? Ntuhora ugenda ubwo uba ugira ngo amahobere ngo akomeze ashinge. Yaramaze saa yanjye se? Ntazo. Yashinze saa yanjye ahubwo. Ngaho kintu ushinganye. gituma umuntu agira ibyo yikorera. Udukingira iki? Ako kubera icyo utabikinga. Ngaho urukingo imaze ndebe. Utareba se urabuzwa n'iki kureba? Urareba nyine. None se? Ndebe utangiye kunkora ku ibere, bite byawe? Ariko ubu ntabwo uri umugore wanjye. Reka ko nikoreshwa ahubwo nanjye shire n'intera. Umva cyayo cyewe njyewe ntabwo nakwemera rwose, usigaye mbona ntazi ibyo urimo. Ariko si ku buryo utashobora kumva. Nguha ariko iki? Nguha iki? Rwose iki kintu uzagiteramo insina. None se igihe naguhereye ko mbona n'ubundi nta kigenda, mbona ari uw'akajagari gusa. Ariko inkwano natanze iwanyu, Inkwano watanze? ntabwo nazitanze kugira ngo uzajye umpa. Nta musaruro se wazivanyemo? Nazivanyemo, noneho se ubu ntabwo nkeneye yuko wa Ibyo bintu bya buri kanya ntabwo nabishobora, ntabwo nabishobora. Ibiki se utashobora? Ibyo byo kuza nka buri kanya impaye impano. Ariko se mwareka mubwire. Reka, reka, reka. Ariko se urakigurisha basi nkigure? Ubu ushaka kukigura? Njyewe nakigura aho kugira ngo njyewe nzicwe n'umwuma. Narashatse umugore, nakigura aho kugira ngo njye kukigura hanze. Wagiye kugura hanze se kumva naho uko bimeze? Mbese ntabwo ushaka yuko turyamana? Ntabwo ushaka ko turyamana. Njye ndabishaka. Umva, njyewe mvanira akajagari mu bintu, mvanira akajagari mu bintu. Genda, nta kajagari kawe nkeneye mu bintu byanjye. Gerayo, hari akajagari mu bintu nshaka aho ujya kujagaraza. Njyewe nta kajagari nkeneye. Asoma. Igira ariko igirayo. Soma. Zarasubiza, zana iyo shuka ye. Shuka gerayo, sishaka kwegerana nawe. Gerayo, maze iminsi nta mafaranga uzana, uyajyana mu nzoga, ukaza kunyegera unyegerezwa iki? Gerayo. None bivuga yuko tuzajya turyama umuntu uzajya kujya kurara hanze? Shyiramo umwanya ahubwo winyegera nawe ntunyegere. Nanjye se turi muri COVID? Turi muri COVID ya COVID ko yarangiye. Ahubwo ntunyegere. Basi wambwiye. Igerayo, sigaye uhumura ubuyoga, wihumurijwe ubuyoga. Ubundi wize ryari kunywa inzoga? Basi se wambwiye nkaguha amafaranga, basi niba ukigurisha basi. Ntabwo nkigurisha. Niyo nakigurisha ntabwo nakikugurisha, aho nakikugurisha Basi abandi. murabona ukuntu nanjye mba mbishaka. Wajya ujya ahandi se niba ubishaka. Nakubwiye ngo iyo ubikora simba numva. Ariko ntabwo wibuka no mu minsi ya mbere basi? Minsi ya mbere zikiri ukuntu wabaye, usigaye warajogobye. Ubundi si wabaye icyo wazize. Mbese ubu murangaburira? Ubu se waba wanyimye nkaba maze amezi 6 yose ntaryamana nawe, nta kintu na kimwe umwa, ukanzanira uturyo tumeze nk'utw'imbwa ukatujugunya hariya? Urabona rero- Wanyimye ibiryo by'abagabo, uzi ko nabaho gute? Nta appétit nkigufitiye rwose. Umva, nta appétit nkigufitiye. Ushatse wanagenda ukamva imbere nkaniryamira, cyangwa ukambwira ngasohoka nkigendera. Njyaho ngira ngo ndarane nawe. Nkajya Najyama kumenya aho bibera. aho kugira ngo njyame ukajya kumenya aho bibera. Ukajya kumenya iki? Aho bibera. Aha se aha ntabwo byahabera. Aya. Hasi ubundi uzabigira ute? Ushaka kujya kureba aho abandi uko bari no hanze bimera, ariko ibyo byabo. Basi kazuba kanjye. Aya, by'akazuba byakarazimye. Ura. Hari kera ye, nta sentiment nagira. Niyo Uri na mwiza. Niyo wandirimbira kangahe. Umva, igirayo jewe rwose ndakwiyanye. Mva imbere, genda se cyangwa nigendere. Ufite itako ryiza. Genda cyangwa nigendere. Basi wasohoka. Sohoka nyine, cyagirayo. Umva, kandi akagabo njye ndakavunagura, ndakavunagura. Nta kajagari nakubwiye, ntabwo wanza nta kajagari mu bintu byanjye. Ntabijyana kwa kubita umugeri wo mu nda, kandi ntabwo wangeraho njyewe. Po byarakupfuye ugapfa wigendera. Nushaka wirwanisha rwose, nta n'inya nakwereka. Cyangwa mu nzira kimwe kanga gusangira muri kati icyo gashinzwe bara yarakwishe aho ngaho, ndagaruka asanga wazanzamutse. Arakinyimye kweri, arakijyana. Mbega umuntu utagira impuhwe! Byabikenyeje yefite se. Nzabigenza gute? Nzashaka undi mugore ahari. Meze neza. Araje arabyibushye amatako Rwamereye neza sha. Ese we bimeze bite? Nanjye ni sawa. Si cyamata nturarongora. Urasuba iki? Ho? Tunguru w'iki? Ibyo bintu Amaherezo azaba ayahe? Ntabwo bikigezweho. Mperuka tungana akaba mfite abana Ese 5. turangana. Utararongora bimeze bite? Ese ndarongora w'iki? Abakobwa bari hano hanze. Ese ubundi we kuba utanansura dore no mu bukwe ntiwansezeye. None icyo gitegereje ngo usezere? Uzaza unansezere noneho Cyamata dupange hari ibyo kera gushaka. mwa hari kera ariko wari uzi akazi. Itako ryaraje. Ariko ntuzashaka umugore pe. Uzaza unsezere ubundi dupange ibyo gushaka. Reka niba nibyo utegereje Uzaze byararangiye. ni inshuro imwe gusa. Reka. Bigahita birangira. Waherutse burya. Rimwe. Reka byararangiye. Ahubwo mbwira nkurangire abakobwa bari hanze. Reka nabo. Nta bagore bandi nkeneye. Genda nyine uzahera muri urwo bishyirire muri Ese ubundi wowe washatse Bizashirira muri ibyo. Dore usaziye ubusa. Usaziye ubusa umusatsi uri gupfuka ugira iki? Ubwo si ubwo imyaka tumaranye niyo imyaka ishize niyo umaze ubu dore imvi ziza n'uruyenzi utarashaka. Uzaperereze hari kera nta kintu nakongera kukumarira. Ariko uriya muhungu nubwo ari mukene ni mwiza. Hano araseka ageze uko ateye mpita numva mpfuye. Ariko se ikibazo cye ni ubukene, nanjye ndakodesha ubwo koko twagera ku ki? Kandi njyewe urugo rubi ntabwo rwifuza, ariko urugo rubi ntabwo ari urwanjye pe. Ariko uzi yuko nahuye na Cyamata andangira imodoka ya miliyoni 13. 13. Iyo modoka kuzi ko yandi twari dufite yashaje, ntitwayigura. Iyo modoka se ubwo ni iyihe yakubwiye? Iyo modoka yambwiye ndongera muhamagare mwaze neza. Ariko ibyo ari byose kuwa gatatu nzajya kuyireba. Ariko ni iri mu bwoko bwa Benz. 13 ubwo si menshi? Ntabwo ari menshi, nk'uko ikibazo muri ya mafaranga dufite kuri banki. Hajya twabiduherutse kubikuza aho ngaho. Twabikujeho miliyoni 9. Miliyoni 9. Urumva ko hasigayeho miliyoni 11. 11. 11. Ebyiri se ntituzifite mu nzu? Zirahari hariya mu nzu, ahubwo dufite 3 n'igice mu nzu. Okay. Urumva ko rero umugore mwiza. Sinzi ko ari ebyiri. Oya dufite 3 n'igice nuko mba narakwiyore kwa kuno udufaranga two guhanye ngahoraho umugore. Cyane wowe kabisa ni wowe wanjye tu. Twarahuje chéri wanjye. Abandi bagore baragenda bakagenda bakiba abagabo babo ariko we ntabwo ujya unyiba. Reka ntago nakwibarega kugira ngo tugere kuri ibi byose ni njye nawe. Cya mugore uzi ubwenge Mana yanjye. Imana yarakumpaye. Kora duvire turebe. Miliyoni 11. Guteranyaho miliyoni 3 n'igice dufite mu nzu zihwanye na miliyoni 14 n'igice. Menshi cyane tuzanasagura. Kandi nyiri iriya modoka ugenzure Cyamatare iyo modoka arayizeye ni nzima cyangwa ni bya bigarasha baza guha abantu bazi ko ufite amafaranga kugutuburira. Nyine niyo mpamvu nanjye kuwa gatatu nzajyayo nkajya kwirebera iyo modoka. Ese muri twazajyana? Tuzajyana. Ninyemerera. Tuzajyana. Tuzajyana mwana, tuzajyana. Ubwo rero ndumva ari uko ubwo twajya mu nzu hakwa cyayi. Twigendere tujye mu nzu. Nari nagukumbuye. Ntabwo twaduhebukanye. Allo? Shubite? Umeze ute se? Hahandi twapanze ko guhura ko nahageze se nkaba uri kunyereza kandi nawe mfite indi gahunda nari ngiye kujyamo. Urumva utari kunyicira gahunda shu? Ugeze hese? Fata tagisi vatiri narebe ndayishyura narebe. Ariko uraje natari kukubona. Shu. Nihangane. Warindije kandi nari nakubwiye ko ahantu nshaka kubyakira barindije rwose. Umeze neza? Umeze neza? Mfite gahunda nyinshi ngomba kujyamo. Urabona nyine cyane sizi ko dufitanye gahunda. Umeze neza? Natumije na seriveri akanagiye kutuzana dusangire nkuko nawe bikubwiye nyine cyagiye. Hano se ko numva ari kunje. Nshaka kwicara aho. Nta kibazo. Hano nta kibazo. Nyegera se ubundi. Ndi uwawe. Ndi uwawe rwose. Umeze neza ariko. Seriveri araje mu kanya gakemure. Ari hehe se ko araje. Kandi mu kanya dore ufite akazi. Mu kanya mfite akazi, mu kanya saa ngahe zuzuye, saa 10 zuzuye. Iyi minota nshaka kuyikoresha hano rero. Yes. Ariko muri abaninzi wana sibazi ko mfite gahunda ubundi. Seriveri buri minsi niko basigaye bameze, ntabwo bajya nanjye mutamike dore ndabizi ukunda keya kundusha kandi ntarusha nta kintu. Siko bivuze. Yongera. Namba bimeze bite? Cyane. Umugabo n'uwariye. Noneho chérie, musaza wanjye ararwaye kandi ndabona ari kumpamagara. Ararwaye? Reka tubanze tuvugane gatoya ndahita nza ntabwo nta kibazo muvugishe nta kibazo. Ese muvugishe zana? Oya. Ntabwo yahita amenya ahantu ndi kandi ntabwo abikunda. Nta kibazo. Anje? Alo? Oui, Anje, uri he? Uri he? Umva se, vayo nkwereke ari ikigabo dukura amafaranga, mba dufite amafaranga arajejeta byatari, banguka. Nawe nzi ko mama yambujije kujya mu rugo, ntabwo uri ukuntu ejo bundi waje akavuga. Kandi ako wagiye imyaka 40 ngaho ufite uracyayoborwa ntiwanyu, waje. Vayo ariko ni iminota mikeya. Mbwira uraza cyangwa ntabwo uza. Umuntu ubonye amafaranga ari kujejeta uyaterereza i Nyanza. Banguka. Nyine mba mfite ibintu byinshi cyane nkora kandi nsabwa kuba mari. Nshaka nyine ngende njye kureba ibyo ari byo. Kanya bari bari kumpamagara akamara umunsi guhamagara. Hano ujya uhagera. Uyise? Uyu nguyu ni inshuti yanjye ariko ndatunguwe no kubona aje. None se? Neza. Uyu ni chérie wanjye. Hari ikibazo se wicaye? Se mukendi nawe ugisohokere n'aharaba. Chérie wanjye hari igihe ajya agira gutya akanzamo akansohokana. Ndababona. Seriveri se yesuwe. Seriveri! Urafata iki se? Ndabona Wamurambikiye se hano nawe. Twajya ngo ntabwo mpari. Ibintu byose wahinze uri kubikora. Oya noroshye ubuzima. Oya noroshye ubuzima. Ufite n'akasamo. Njye noroshye ubuzima. Sawa muryoherwe. Apeti anje. None se. Ese anje ndakwishimiye. Aya ni inshuti na uyu ni chérie nanjye sibyo? Ntabwo kanyuranye wagira ngo ni inshuti na. Aya baby ntabwo ari inshuti. Ari chérie wanjye. Anje se ubona se? Narabikubwiye se ko ufite umuchérie? Ntabwo nari mbizi. Niyo mpamvu nyine nanjye nibuka. Komereza wenda ejo bundi turaje tukuzanira akantu mubwira ariko cyo kubipereza ntabwo cyari cyakagera. Oya mwana bikora vuba ntabwo byagera. Oya, kumuperezanta we. Ese ariko Kandi nyine nawe nagucege mwese hari ikintu bambwira ko murambikubwira ngo akazi nzahora mu kazi. Ese njye oya, njyewe ndahari. Uba hari isi cyerekana ko hari n'ibiki. Ahubwo hari akantu tuzazanira Anje ejo bundi. Ni agakiza. Kapitasiyo. Suza haba se? Aho turajyana. Anje. Noneho hani amasaha yo kujya mu kazi ndabona ageze. Yes. Kangire va vanjye mu kazi. Sibyo, tugire va tujye mu kazi. Hano abantu baza guteka bino biryo biraryoshye. Biraryoshye ni abambere. Hano hantu duheruka se subize ko badufashe neza. Badufashe neza igihe duherutse. Okay. Noneho ni. Muse bamugane nanjye. Bose mukanya araguhamagara kandi nibakurukana siko biraryoshye. Reka rero. Ngende ndabona naho amasaha ndabona ageze kure. Ariko nyine merekeza tujyana hano hirya nyine. Nase facture. Nabishyuye kuri phone. Seriveri nta kintu akora. Ngatugende. Araje. Sawa bye. Sawa bye. Nese kugiye ninde ugomba reka nyita. Nze ngiruke vuba kitari cyaza kirwa kinterese sanye anabakenya sheri baje. Anterese se. Usabona ari njye wishimiye kugomerwa. Nubwo mfite abahungu bantereta ariko bose nta n'umwe nkunda. Nibyo kunterese se gusa. Nze ngiruke vuba sha. Ntabibona neza. Ko uburozi burimo. Kamana se bisa nabi. Kanze. Byatamenye. Gutya birakorara. Urahumura. Banza buri bumuhwanye. Yego nteretse se nye. Kibanze cyo ntabwo ari bubeho. Ni igikisho murebara. N'amafaranga bihe? N'amafaranga. Se. Amafaranga araza mu kanya. Amafaranga cya kigabo wahamagariye. Mu kanya nyine araza. Yayasize kuri telefone. Kandi biyaguze nibyo bimushitiye utumo kwawe. Ibi bitarengeje n'ibihumbi 10. Hoya, amafaranga yamaye kuri telefone. Subize ko tubigenza tuyagabana. Kifatisi iryohara. Iraryoshye n'ubundi nuko yari isanzwe imeze, yari isanzwe iryoshye. Urumva imeze ite? Birimo birakugera mu nda neza cyane. Birimo birinjiramo fresh.